ubundi amazina yanjye asanzwe ni Niyonzima Alfred, nkaba nzwi ku izina rya Alien Monster, nibyo nkoresha ku mbuga nkoranyambaga zanjye. Umukino wa parkour ubundi ukuntu umeze hano muri Afurika ni umukino nyine abantu babona bakavuga ati ibi bintu ntabwo bibaho, ni amagini ba muntu kuba ari kubikora kugira ngo ni umujura bitewe n'ukuntu wurira ahantu hasimbuka. Ariko uyu mukino wo uratinyitse no hanze, ni umukino ukora nyine bakavuga ati ibi bintu ni amagini. Rero uyu mukino uburyo ngeyo ndi kuwukora bitewe n'ukuntu nagiye hanze mu marushanwa y'isi, murayo n'abantu babikora mpita mbitinyuka, kuko muri Afurika twe dufite talent. Ni ukuvuga ngo ubona ikintu uhita ugishyira mu bikorwa. Ubwo rero nibwo buryo ngewe ndi kubikora biranyorohera, sibye kuri biriya byo gusimbuka amataje n'ibiki gusimbuka ahantu harehare. Ni ibintu bisaba gushyira mu gutekereza, ukabifatira igihe ugatekereza ukuntu uzabikora, ukaba wanakora na practice. Nimba uri busimbuke metero 8 hejuru y'itaje, ugomba kujya uzisimbuka hasi kugira ngo ubone ko ufite imbaraga zo kurenga ahantu. Rero ubikoze utabikoreye practice icyo gihe uragwa. Rero icyo gihe njyayo barakubwira ati nubwo ari umukino ushiriye ku bwoba, ari kubanza no gutekereza mu mutwe ukamenya ngo uyu mukino ibi bintu ndi gukora ni ibintu biri risque, ngomba kubyitoza kugira ngo mbikore neza. Parkour ubundi ni umukino ntabwo ari umukino woroshye nk'uko abantu babibona, ariko muri Afurika ho biragoranye cyane. Muri Afurika iyo abantu babonye uri gukora usimbuka amataje umanuka baravuga bino bintu ni amagini, ariko hanze naho niko babifata. Gusa hanze bo bashyiramo ubwenge bakavuga ati iki kintu ngiye kugikora, kino kintu ngiye gukora ngiye kubanza nige ahantu ngiye gusimbuka kugira ngo nzasimbuke neza na accident. Rero iyo niyo challenge iri muri parkour. Kuba amarushanwa nakoze yari Japan bwari ubwa mbere ngiye mu marushanwa nyine, kubera ko mbere ntabwo twigeze tugeraho amahirwe yo kujya mu marushanwa. Nene ngiye Japan njya gukorayo ni amarushanwa y'isi nyine yafunguraga parikuru official ko igiye kugera gute kujya muri siporo. Noneho bakaba barampaye tiketi yo kujya muri Olympique mu kwa karindwi nzajyayo, tugiye gupresentinga gufungura parikuru ku isi ko ikindi gihe izajya muri Olympique, noneho tukajya turushanwa kuvuga nti ngiye kuzana umudari mu Rwanda. Ubwo rero n'ubwo buryo gusa ikintu yampaye ni ukugira nyine kumenya iyi parkour icyo ari cyo, noneho no kuyitinyuka no kuyikora as profession. Muri uyu mukino wa parikuru ibyo navuga bingora ni kuri icyo kintu cyanuza amafaranga yo kuba wabona amatiketi yo kujya mu marushanwa, ko ngira amarushanwa menshi cyane ba za China baranumira, za Switzerland, ahantu hose Australia, isi yose, ariko hakabura amafaranga yo kwitabira. Ko uragenda ugatanga amafaranga yo kwiyandikisha noneho ukitegera watsinda bakaguha amafaranga. Rero ubwo izo nizo mbogamizi mfite muri parikuru. Ngiye ikintu nasaba federasiyo ku bintu byo gusapotinga kujya mu marushanwa, hari ibice bibiri. Hari igice cy'amakampani aba yateguye nuza competition za parikuru, noneho hari n'igice cya federasiyo. Nasaba kuri federasiyo amarushanwa ajyanye na FIG nyine iriya ya gymnastique itegura iriya mikino, ko federasiyo yadufasha kujya muri aya marushanwa. Ubwo biba biri ku mutwe wabo bakadufasha kuba twajya kuyitabira, tugomba kubikora kandi abizi ko umuntu azajya atsinda.
inzozi mfite muri uyu mukino ni ukuba brand ku isi yose. Urabona nk'urugero, urabona abahanzi bo mu Rwanda nk'iriya indirimbo ya Bruce Melody yakoranye na Harmonize kuba baramamaje hari ahantu muri Zanzibar. Natwe ibintu dukina ni ukwanca bashobora kumagara nka France bakambwira kujya kuri uyu munara ukoreho video mu buryo kugira ngo wamamarize igihugu. Ndashaka rero gukora platform zanjye parikuru ku buryo ku isi yose bazabamamagara amareta akamamagara ati gwino wamamaze hano mu rugero nko mu Rwanda nkaba nakamamaza nk'umujyi wa Kigali cyangwa inzu runaka nubwo buryo bundi parikuru ikorwamo. Imbuga nkoranyambaga aha ikintu amumarozi mfitiye muri nuza nyine muri parikuru abantu barakubona nk'abo bantu bamamagara ngo ngiye mu marushanwa za Red Bull za Monster Energy amakampani akomeye nyine ategura zira competition. Ni ukuvuga ngo ntabwo bagutumira mu marushanwa akomeye ku isi udafite imbuga nkoranyambaga. Rero niyo support ya mbere zimfitiye noneho ku cyo kwinjiza ku mbuga birasaba nyine kuzi kubikurikirana nkaba nabiroketinga ahandi hantu. Ni process nago ari ibintu ukora wihutura banze ugakora imbuga noneho ukazabikurikirana ku buryo zizaziguhema. Inama nagira abakiri bato cyangwa urubyiruko ni uko bafokasinga ku bintu bakora. Nimba mu Rwanda nka gutya tuba dukina umukino uwo ari wese wakina ugomba kumenya ni ibintu ndi gukina bifitiye impamvu, ntabwo ari ukuvuga ngo ugiye kubikora kubera ko ari umukino nyine abantu ngo bakubona ngo abaye umustari cyangwa ngo uzabona amafaranga bijyemo, ugiye kubikora kugira ngo uzasige amateka nyine. Ibyo bintu nibisiga amateka nugera ahantu kure ukaba umuntu ukomeye uzabona amafaranga. Rero ikintu nabwira urubyiruko bareke kwita ku mafaranga mbere y'ibikorwa bakora, ko ibyo bikorwa nibyo bibahesha amafaranga.